Cya nyine ya mbwa yanjye mba nyitaye mu rugo, ubu nasohotse man. Queen, urabona hariya hantu buriya umuntu hakuguriye hari ikibazo ra? Nta kibazo. Hanyuma reka turebe ukuntu dushaka nyiraho. Nimpamenya, nimara kumubona tuzagaruka tumubaze. Hano uramutse urabona niyo wahashyiramo utuntu dukeya nta kibazo, reka nawe ugatangira gukora hakiri kare. Urabona aho isi iri ku muvuduko mwinshi. Dukomeze tugende tena, tuzagaruka tuje kureba nyiraho tumwishyure. Ahantu icyambwira nyiraho pe, kuko harimo inoti zitubutse, icyambwira nyiraho. Hey, ni umushuti wanjye. Amakuru? Meza. Hey, urakomeye? Cyane rwose. Hey, niwe wajya bita Silivani se? Ni njye Silivani. None se hano ruguru hari isambu mabonye isa nkaho irimo urutoki, hano hari utuyenzi tugufi. Ndahazi. Urahazi? Ese wandusha nyiraho ma? Kugira ngo tiriya sambu ni wa mugabo nimba bamwita Nyarwenda, ako niko yitwa. Nyarwenda umwenge numva utuye hariya ruguru kuri ka kadugudu. Se wewe namubona gutera? Mfite umushoramari hariya atamukubita inoti zishyushye, nabonye harimo ifaranga pe. Haraguru ubwo neza nanjye ndahazi, ariko nko mu masaha y'ikigoroba bari ku isantere wagenda ukamureba. Ku isantere? Buriya naza kuhagera nkamureba, none nkatamuza n'umukire wanjye. Mfite umukire hariya atanga ifaranga ritubutse cyane nk'ubu. Nimba harimo akantu wamurangira akahagera. Harimo akantu. Nawe nanjye kabe nzamutse ngiye hararuguru ku isantere. Sawa, nabi turi kumwe. Sawa. Oui. Cya nyine ya mbwa yanjye mba nyitaye mu rugo, ubu nasohotse man. Kigali yatumye nshiriramo amajoro menshi nayo yanga gucya n'ababa leta. Haki, iyi karitsiye menya maze guciririka. Igihe kiba gishije nta makuru mfite mashyashya muri iyi karitsiye koko. Birakaze, ariko byanga byakunda ndaje ngarukemo neza bizacamo. Nyiriwe madamu Sipiriya. Mwiriwe neza. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Yamaye inka siko mwabuzera? Ntabwo ari cyane. Ariko noneho wabaye na mutoya watangiye kwigira isonge. Oya, ntabwo bibaho. None se amakuru numvise ejo bundi ngo niyo? Amakuru wumvishe ashobora kuba ariyo. Muhabimana neza neza ngo yagukuyemo umwuka. Aya yaranize umwuka yarawumazemo. Yamaye uriya mugore ko agiye kutubana ibamba karitsiye. Nuko nyine iyo ubana n'abantu uba ubana n'abantu nyine, abantu baranyujije. Yamaye papa Habimana rero nibwiye ngo afite umuntu, reka reka wapfa ibyapfuye kera. Uriya mugore ari nkanjye ntabwo uriya namujyana mu rugo rwanjye. Uriya ni igisimba rwose. Ubu se werekeje mu buyobozi waramureze? Oya, twaranihinze byararangiye, ubucuti bwarakomeje. Ibyo ni byiza kuba mwariyunze, ariko uriya mugore ndumva ananiranye karitsiye. Uriya mugore arananiranye karitsiye. Ahubwo se amakuru ya Sipiriyani? Sipiriyani ameze neza amara. Aho ubundi se reka mbe nkusezeye ukomeze kwihangana yageze ruguru mu busatere. Sawa. Mwiriwe. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe ibiki? Wowe ibintu usigaye warigize karitsiye. Ufata abagore bose uceka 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 uceka. Reka ejo bundi madamu Sipiriyani ukuntu wamugize. Uzibeshya gato uyobere kuri mushiki wanjye. Nzahita nkukuramo umwuka. Kandi n'ikindi gihe tuzongera kumenyera abantu bose b'iyi karitsiye ugenda ukubita. Kuko hari igihe tuzahura hari umwe uri gukubita wo mu muryango wacu. Nzahita nkukuramo umwuka. Ariko ubundi reka nkubaze, ubundi uranzi? Mumenyamo ibiki? Waranyibagiwe. Sawa. Mwiriwe. Ya makuru. Muri izi karitsiye nta mushoramari waba uzi ugura amasambu? Ntawe nzi pe. Se ndamenya mukura hehera? Sha nyine ubwo ntawe uzi, ntasaba ubwo ari nyine. Bye, reka nikomereze. Bye. Salamu. Salamu. Amakuru se? Ah, ni meza. Iminsi isize ari myinshi. Cyane rwose. Niba se mwana, uzi ukuntu buriya nahereye izi nshya zose nabaririje, siko kugira ngo umenye iwanyu bingoye. Aha, urabona ntabwo ubizi. Burangiye ubu ngubu nsa nkaho mvuye mu murima aka kanya. Ariko buriya nawe mba ndi gukurikirana gahunda zawe. Ubu ngubu mu rugo ntabwo barahisha. Mushiki wanjye ari gusekura agatsima ngo ndebe ko naza kukarya. Ubu ngubu nari nje kukureba ngo nkwereke n'akamari nakuboneye. Ii. Okay, ariko hanyuma ya makuru ya rya shyamba ntago wamenyera ahantu bigeze. Sigaho, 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 icecekere. Nakoze kuri Sipiriyani. Yarankuyemo umwuka. Ngo ntagurisha, ngo ntabwo ari umutindi. None se mwana, ngabo basishakira akandi kamari Hari kihuse. akamari nabonye nga k'urutoki dukase hano hano gutya inyuma. Nahabonye akamari keza. Kari ahantu heza hari ubutaka bwiza. Sha nabonye hari n'ibitoki byiza pe. Okay. Buriya bwo twaza kukageraho nkakakwereka. Aho Sipiriyani yarankuyemo umwuka, nta n'amafaranga yigirira uriya. Mwihorere, ubundi iyo ufite amafaranga nta kintu na kimwe. Uriya twashaka n'ahandi tukajya, ahubwo tugereyo unyereke aho hantu ahari. Mwiriwe ariko. Twiriwe nyine, heretse rwose uba tubonye. Se nta no kunsuhuza. Musubiza musuhuza iki? Nta soni. Uransuhuza unyikuraho, jye nawe dufitanye ikihe kibazo? Ese iyo ubona ubeshya musaza wanjye, ubona ngo ubu ngo ari byo? Ese namubeshye iki? Ntabwo wamubeshya ihene. Washaka. Umuntu w'umugabo wabeshya ihene undi mugabo mugenzi we. Oya, ntabwo man, ntabwo biba byoroshye nanjye Ntabwo si. biba byoroshye ibiki bitoroshye? Nyine reka nkwereke. Ibiki? Urabona narayimwemereye. Mbese warayimuhaye? Ese wabonye ko yaje kwitora bikaba ibibazo. Ibibazo Mama by'iki? Habimana nta mikino agira. Mama Habimana se nawe umugabo ninde mu rugo? Ahubwo dore noneho yanguriye n'akagofero. Yarambwiye ngo njye nkambara gutya. Wajya umenya ko uri umugabo mu rugo ufata umwanzuro ariko. Yanguriye akagofero n'agashati gashyashya. Ntabwo mbikunze. Oya. Mwihangane. Oya, ntabyo kwihangana, ntukabeshye umugabo mugenzi wawe. Oya, buriya n'umuntu w'umugabo tuzahura tubiganireho nta kibazo. Mbese muzabiganiraho umugore wawe azaba yagukundiye noneho icyo gihe ra? Umugore azaba yagukundiye. Oya, tuzabyigaho mugere amahoro. Ngaho. Umva. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Umeze ute? Umeze neza. Ariko hari umuntu nabuze inaha ngaha. Umeze gute kandi rero? Wandangiye umuntu w'umushoramari ugura amasambu. Bakubwiye ko ari umukobwa, bakubwiye ko ameze gute? Ni umukobwa nanjye niho ndi gushaka. Uwo mukobwa nshobora kuba muzi, gusa mushobora no guhura kuko ari kugenda agura inaha amasambu. Asa n'umuntu ugiye no kuhamara, kuko ejo bundi yigeze guhura n'umugabo wo kwanjye. Hari umuntu yamubazaga wumva ko baziranye, ariko uwo muntu tutamuzi. Gusa ikibazo ntabwo tuzabona uwo mukobwa atahari, karahari pe. Mushobora no guhurira mu nzira. Uwo umuntu nanjye niwe bandangiye ugura amasambu. Uwo mukobwa ndamushaka angurire isambu ni ukuri pe, kuko nanjye numva ndi gushaka gucuruza isambu yanjye. Ni ukuri kw'Imana ndakubwiza ukuri, mushobora guhura kuko akunda gutembatembera amahiga amasambu yo kugura. Uri buze kumubona, nguhaye icyizere rwose kumubona ko ushobora kumubona. Sha nanjye reka nkomeze mushake, ninza kumubona wenda nanjye yashobora kungura ubwo yaguze isambu y'umugabo wawe. Sha nanjye yanjye arayigura pe, kuko mfite ubukene ni ukuri. Sha sawa rero nyine ubwo reka nkomeze ngende. Sawa kandi wari ukoze.